ubuhamya bw'abantu bagiye bakira indwara zikomakomeye bivuriza mu bihugu bya Amerika byari byaranze Imana ikabakiza. Imana niyikiza, mwizere Imana kandi mwitakariza icyizere. Nyabuna amafaranga ni meza, ubuzima ni bwiza, ariko byitwara umwanya ngo bitume tubura umwanya wo kwegera Imana no gusenga Imana no gushinganisha ubuzima bwacu. Erega kuyakorera nuko turi bazima, ese wabuze ubuzima uzayakorera? Mushakire ubuzima mu Mana, mushakire ubuzima muri Kristo, mutandukane n'ibidafite umumaro, mureke ubusambanyi, mureke ubusinzi, mureke ubugome, mureke intonga mureka amatiku, mureka ubugambanyi, mureka ibyaha byose bipima amatoni bitura mu muntu, mutandukane n'ibyo byaha. Imana yiteguye kubagirira neza, yiteguye kubarinda, yiteguye kubakiza indwara, yiteguye kubakuraho imivumo na karande, yiteguye kubakuraho inyatsi, kuko abantu baruga inyatsi, umuntu agakorera amafaranga menshi ntamenye yajya, izo nyatsi zose zirashira mu izina rya Yesu. Ronge ndashaka ngo abantu turi bujyane neza muri uyu murimo wivuga butumwa bikanezeza kandi bikanezeza Imana kurusha. Na abantu bashaka kwihana. Ngwino ufite umugambi wo kwihana ariko bitari ku rurimi, kuko Imana ireba mu mutima. Imana imenye byiherereye. Ushobora kuzana n'abajya bamamagara bakambeshya amazina, mwuka Imana akambwira ko bambeshye. Cyo giye nta gushobora gukira rwose. Kubeshya amazina kwawe birakumarira iki cyangwa birakungura iki? Hari nabaza bagamije kuneka. Bagamije kuneka umwuka w'Imana akabagaragaza. Uretse mu minsi mike ndabereka umuntu w'umupfumu w'umurozi washatse kunyoberaho, ndangije ndamufata, ndamufata umwuka w'Imana aramishurira ndamurundura. Nabwira nti none uzageza gukorera Satani. Nako nabanje kumutwikisha umuriro w'umwuka wera ndamutwika, arashyavuza induru yanyiyoberanyijeho. Uzageza ryari gukorera Satani ngo rwose ngo nzamukorera kugeza mpfuye? Gukorera Satani byunguka mu byungukira mu cyati yangereje kuri byinshi. Abantu mutanga ibitambo mwica bizagenda bite? Hatabo bantu ati mbese ni umuntu ukorana n'imyuka mibi. Munyemerere tubane mwugo buryo bwo kwizera, dukizwa, duhinduka, twambara imbaraga z'Imana, tuva mu byaha, twumva ko dukwiriye gusanga Imana. Kandi ikindi cya kabiri, erega niyo twagusengera ugakira uzarwara ibindi. Umwana w'umuntu ikiremwa cy'umuntu, ikiremwa muntu, dufite ibibazo biruta iby'inyamaswa bifite. Ubu hari indwara nyinshi zigiye zitandukanye, hari n'intambara zigiye kujya zimwumva hirya no hino mu bihugu bigiye bitandukanye, cyane cyane bino bya Afurika. Mugiye kujya mutungurwa mwumva intambara, abantu benshi bagiye guhura n'impfu zigiye zitandukanye. Nta kurama kudapfa. Ibi bintu byo kumva ngo nsengera ngo ndarwaye n'ubundi turagusengera ukiri uzapfe. Imana yazuye Lazaro ariko yarongeye arapfa, bivuga ngo rero uyu mubiri twambaye ni umubiri ugira iherezo ryawo. Abantu barasaza bagapfa, abandi bakapfa bakenyutse. Uko ni ku isi yubatse. Ariko ndakubwira ngo hari ubundi bwami, hari ubundi buzima tuzaba mu bw'iteka ryose. Kudapfa umva, kudapfa kwasimbuwe, kwasimbuye gupfa. Ibyo birahari kubizera. Reka mbabwire ngo uyu mubiri turata n'ubundi tubamo igihe gito y'abavandimwe. Isi ye kudushuka ngo iduherane, ahubwo mumenye ko hari ubundi buzima bundi tuzabamo. Iyo utaragira amahirwe yo kumenya ko hari ubundi buzima, hari ahandi hantu abantu bazatura imyaka y'ubuzima bwabo bwose, birakugora. Ariko iyo wamaze gusobanukirwa ko hari ubuzima bw'iteka, wamaze gusobanukirwa ko hari ubugingo, tuzaba hatari indwara, aho tudapfusha, hatari intambara, hatari imipanga, hatari inzara, hatari imirwano, hatari aho Satani atazongera kuhagera. Twamuribatiye munsi y'ibirenge byacu, niko biritubwira. Yazimangatanye burundu. Ni ikiremwa tutazi igihe cyabereyeho, kuko cyatanze isi kubaho. Ariko dufite amakuru ko iki kiremwa kigize akaraha kajyahe, cyamanutse kigamirije kuzimya no kurimbura abantu. Iki kiremwa hari umunsi kizacirwaho iteka, ubutazongera kubaho. Amarirurira agahindugira, ibibazo ufite, ibyo byose bizarangira. Bizarangizwa n'iki? Bizarangizwa no kuzihana, tukazajya kubana n'Imana. Kandi kindi tukiri mu isi, kwihana biturinda, biduha amahoro, atuma tubana n'ibyo bigeragezo. Ngiye ntabwo nabwira ko ibigeragezo mutazabibura. Nanjye ubwanjye hari ibyo mfite, ariko bitanjyana mu byaha, kandi bitambuza amahoro, bitambuza gusinzira. Amahoro y'Imana itanga ni amahoro agufasha kwihanganira ibikugerageza byose. Ibyo abantu babona bigiye kukwica ukabona ntago bikwica, ibyo mbese bya bintu byose bikomeye. Mu ndwara tubana n'amahoro, no mu rupfu tugiye gupfa Yesu aradutinyura amahoro akaza akabana natwe. Mu gihe abandi bapfa babona bajya hano mu mwijima, ibintu by'ibisimba byenda kubica, bo baba basakuza bavuza induru. Ariko umukiranutsi, Imana yohereza ingabo zo mu ijuru, abamarayika bakaza bakaguhumuriza, ukabona urumuri, ukabona iyo werekera, ukagenda umeze neza, ntasambagurika, ntavuza induru. Erega amahoro ya Yesu abantu barayabuze. Ni amahoro adapfa kubonwa na buri wese. Ariko ndakugira inama ngo ubashe kugira ayo mahoro, ukabona ayo mahoro, waba ugize umugisha ukomeye cyane, kuko ni amahoro agufasha guhura n'iki, guca muri izo ntambara zose.
yose unyuramo. Mushakire ubuzima mu Mana, mushakire ubuzima muri Kristo, mutandukane n'ibidafite umumaro, mureke ubusambanyi, mureke ubusinzi, mureke ubugome, mureke intonganya, mureke amatiku, mureke ubugambanyi, mureke ibyaha byose bipima amatoni bitura mu muntu, mutandukane n'ibyo byaha. Imana yiteguye kubagirira neza, yiteguye kubarinda, yiteguye kubakiza indwara, yiteguye kubakuraho imivumo na karande, yiteguye kubakuraho inyatsi, kuko abantu baruga inyatsi, umuntu agakorera amafaranga menshi ntamenye yajya, izo nyatsi zose zirashira mu izina rya Yesu. Mutandukane andi wa muhamagara ngo nsengera ngo banza utanga ituro ngo utanga icyacumi ngo utanga ishimwe ngo utanga isaka ngo utanga igitambo. No, Imana ikiza abantu bidashingiye ku biguzi mwaba mutanze, ibyo biguzi babakabara babeshya, mwebwe n'umukiranukira Imana gusa. Imana izabagira neza, Imana ibakize. Kandi mu byukuri mpamvu n'inzu nabagamo bishop yayinkuyemo kubera kubabazwa n'umuhamagaro w'Imana turimo n'umwuka w'Imana turimo umwuka undimo n'umurimo ntago byahuraga. Ankura mu nzu, asezerera mu nzu, nta cyaha namukoreye, nta dene mufitiye mu kugira ngo ambabaze ne kuzongera gutambutsa ubutumwa kuri televiziyo BTN kubera ko studio yarabayitakaje ntazongera kuvuga ubutumwa. Ankuramo, Imana iranamumpishurira uburyo yashatse kungirira nabi, afata umuntu wo mu rugo tubana amuha amafaranga kugira ngo angirire nabi nsari. Ubwo ni ubuhamya nabwo buzagaruka, uwo muntu azabwivugira, reka ne kubitindaho. Ariko icyo bakora cyose ntago tuzahagarika umuhamagaro w'Imana turimo. Twarahamagawe, Imana yadukuye kure, Imana yadukuye mu bidafite umumaro, Imana yadukuye mu mpfu nyinshi zitandukanye. Twabonye Imana tutakuye ku minwa y'ababwiriza, twabonye Imana tutigiye mu nsengero gusa, ahubwo twarayibonye ubwacu bwite. Yatugiriye neza rero, ushobora kuvuga ngo wayibonesheje n'amaso yawe, ntawe ubona Imana n'amaso yayo, ariko imirimo n'ibitangaza dukora korera Imana itugirira neza. Nakuye navuye mu rupfu napfuye ndazuka, mbona Imana hatari abantu nabonye Imana. Imana yacu rero tuyifitiye amakuru menshi, ubu none ri kudukiriza abantu barwaye indwara zigiye zitandukanye kuri channel ya Chester TV. Mwabonye umudamu wari umaze imyaka hafi 40 arwaye indwara ikomeye cyane, Imana iramukiza kandi ari mu gihugu cya Amerika yarivuje byaranze. Ni benshi Imana yagiye igirira neza ikabakiza. Rero abantu bamamagara rwose menye uhamagaye uwo ari we. Ngiye ntago ndi umuhanuzi ngo ushaka kugira ngo akubwire ngo nuko ngo mu rugo bigenda gutya bimeze gutya. No, Imana yarantumye ngo mbabwire ngo mwihane mubabarirwe ibyaha. Iyo imaze kubantumaho rero, wamara kwemeza umutima wawe ukumva ugomba kwihana ibyaha, iyo umpamagaye biba byiza, ndagusengera kandi urakira pe. Si wowe, si umwe, si babiri barakira, ibyo ndabizi neza. Waba udakize none ukihangana, igihe kizagera Imana igukize. Ikindi cya kabiri, mukamenya ko indwara z'abadayimoni murwaye, abantu barwaye indwara nyinshi zikomoka ku myuka mibi. Yewe hari abo nsengera bagakira hashira icyumweru ngo bagarutse. Impamvu bagaruka ni abadayimoni nyine. Ibintu bikuniga nudakizwa bizagaruka bikunige. Ngiye nshobora gusengera umuriro w'Imana ugatwika abazimu bakagenda bakakuvamo, ariko byarangira wagenda mu ntege nke wajya mu byaha, abadayimoni bakagaruka. Indwara dusenga zigakira zikize, zirahari rwose zigakira zikiza. Ariko indwara zoherezwa, hari abantu barwaye indwara zo koherezwa n'abantu bohereza imyuka mibi, ibibaniga, isereri, ibibateza umutwe, ibintu bibateza guhinda umushyitsi, umuntu akumva ahora atitira umubiri we wose. Mbega hari indwara z'abadayimoni. Izo ndwara rero turasenga, izo turasenga zikagenda. Ariko iyo utabaye maso, baba dayimoni bagarura za ndwara zikakugarukamo. Amahoro y'Imana abane namwe nshuti bakunzi mwese muri hirya no hino mu bihugu bigiye bitandukanye, abari mu bihugu by'i Burayi, abari muri Amerika, muri za Canada, mu Bubiligi, mu Faransa, mu Budage, mu Butaliyani, abari Zambia, abantu bari Zambia mukunda kudukurikirana cyane, abantu bari Burundi, mwese abavukanye beza bari Burundi, mwese tubaye ikaze. Kandi tubashimira ko mukomeje kuba natwe kuri mwanya cyangwa se kuri channel ya Cesar TV. Mu byukuri muri abantu beza, abantu badusura kuri channel ya Cesar TV. Mu byukuri mugerageza kureba bimwe mu biganiro byacu mukabirangiza nk'uko amakuru tugenda tuyabona tuyahawe n'urubuga rugari rwa YouTube. Yari tubwira ko abadukurikirana bakunda ibyigisho byacu, ni byiza nubwo ari bake ariko ni beza kandi b'umugisha. Imana rero ibamera umugisha. Icyo mukora ni cyiza, ubutumwa bwanyu mutwohereza mu buryo kutwandikira nabwo ni bwiza, turabushima. Imana y'amahoro ikomeze kubagirira neza. Mumaze iminsi rero mwibaza ko nabuze, ndetse hari n'abampamagara n'abanyandikira, Imana ibahe umugisha. Hari abambaza ateze ko ntabutumwa iruka kutugezaho ku Isaro TV, ndetse n'abakurikiranye televiziyo BTN mwarebye ko twashyizeho ibiganiro twari twaratambukije. Birumvikana rero ku bantu tubana umunsi kundi, nabwiye ko hari ikiganiro nigeze mvuga ko nyiri inzu aho dukorera yaduhaye priyave ngo tugomba kuvamo.
nakoreraga mu nzu y'umubishop rero nawe udufitanye amateka akomeye cyane muzumirwa mugatungurwa no kubona ibintu twigisha umunsi kundi ubutumwa tuvuga abantu bakarakara hari abakozi ba satani mu buryo ufatika kandi bwumvikana rero muzatungurwa byinshi mbahishiye ariko ndabamenyesha ko ubunyine namaze kuva muri iyo nzu navuye niyo mpamvu mutari kumbona muri studio niyo mpamvu umuntu ari kubakorera mutari kubona ibiganiro nuko rero ko nuko twavuye muri iyo nzu rero twirukanywe mu buryo budasobanutse nta dene twadufitiye nyiri nzu aho twakoreraga nyine aho studio yacu yari iri abikorera kubwo ubugome kubwo inyigisho twigishaga ndibuka rumunsi yigeze ambwira atari ko abantu niba barya amafaranga bayakura abantu mu mufuka ko ari amafaranga abantu baba bihereye ati kubera iki tuzira inyigisho zawe rero ati ntago ari byo ubona ko zimubangamiye rero yaje rero kumva ko kudukura muri studio twakoreragamo biratuma umurimo w'Imana uhagarara mu byukuri twakoreraga mu nzu ya ko studio ni yangi nayo narubatsemo twasenye ibintu nyine tubikuramo tuvamo yumva ko hari cyakoze ariko ntago bizakunda ubwo rero ndashimira abantu bagize uruhare bake bamfashije bari hanze mu kugira ngo tubashe kubona iyi nzu twakodesheje inzu nini tuzabasha gukoreramo ibiganiro byacu ubu intambara ihari ikomeye kandi igoye niyo kubaka studio Imana izadufasha kugira ngo tubone studio inzu yarabonetse kandi noneho dushaka kuvuga ati twabonye n'umuntu kwakunda abantu bajya bampamagara bavuye hanze y'igihugu ati ndashaka ko dusenga n'Imana kandi nasenga nkabona Imana iremera ko twabonana kuko si menshi nemerera ko duhura kuva natangira uyu murimo wivuga butumwa cyangwa se ndaguhera mu mwaka w'2018 nta mbonanye n'abantu batarenze batatu Imana ntago inyemerera guhura n'abantu benshi cyane bitewe n'umurimo wivuga butumwa nkora umwe bamwe na bamwe baribwa n'inyigisho twigisha kandi dutambutsa ubwo rero bavandimwe nabwira ko Imana iri kugenda itugirira neza iyi nzu nk'uko muyibona ibikoresho twarabizanye dutegereje rero ko Imana idufasha mu bundi buryo dutegereje ko wenda mbona umushahara tukabasha kubaka studio uyu muntu yanyirukanye mu nzu ye azi ko nishyuraga amezi atatu ukuri kwanjye kose akuzi mubwira nti ngiye amafaranga mbona imirimo yanjye nakoraga yose yarahagaze namamariza abantu mu kiganiro cyanjye gitambuka kuri televiziyo BTN ni ikiganiro gikunzwe n'abantu benshi cyane nkamamarizamo rero abantu babiri bakampa amafaranga nkagira ukuntu nyagabana n'ubuyobozi bwa televiziyo niwo mushahara wanjye mbona rero iyo mbaze nk'umezi atatu byibura havamo si menshi ariko byibura yadufasha mu kuba twaterateranya mu kubaka iyo studio mu gihe rero tutarubaka iyo studio muramutwihanganiye ariko tuzareba ubundi buryo bwashoboka gusa murumva ko hari nk'amayeko ntihameze neza nyine bisaba ko abantu bakora soundproof kubaza ibintu bimira amajwi ku buryo mutumva nyiramubande bigenda bigarukirana cyangwa se nituvuga uri hanze ntiyumve n'uri hanze navuga ntimubyumve ibyo rero bisaba imbaraga nyinshi zo kubaka studio ariko Imana izadufasha icyari mbona cyari ikimana yakoze kigaragaza ko n'ibindi bizakunda no kubona ahantu dukorera kandi mu nzu yagutse kuruta ndetse naho twari turi ndetse ngira umugisha umuntu wadukodesheje inzu ni umuntu w'umukristo ni umukozi w'Imana mu by'ukuri nasanze ari umuntu ukunda ibiganiro byanjye anyerekana message yajyaga yohereza mbwira ati kuraje guma mu murimo w'Imana ni byiza nsanga rero ni umugabo nkunda we n'umudamu we barankunda rwose bampa inzu kandi mu by'ukuri barambwira ati kuvura umukozi w'Imana amafaranga twayikodeshaga twayishakagamo turakugabanyirizaho bankurira 2020 ku mafaranga bashaka kukodesha inzu bagize neza rero urumva ngazajya byara umuriro Imana ibaho umugisha kandi n'abantu nabwende rero yewe hano bazi ko ndi umunyamasengesho nta no kubabwira byinshi ubu tuzashyiramo icyumba cy'amasengesho nacyo gikoze mu buryo bwa soundproof ku buryo amajwi adasohoka ngo asanga abaturage twegeranye nabo kuko nabyo amategeko y'u Rwanda ntabyemera nabyo ni ukora soundproof aho dukorera ibiganiro ku buryo amajwi atisubiramo ndetse bitanasohoka ngo bijye hanze hari no kugira aho dusengera naho tugakora soundproof kandi Imana izadufasha kandi nasabye nyiri inzu ko angiriye neza twabana neza kuko jyewe numva nta kibazo kandi nawe nta kibazo tuzagirana nimba nabonye ubukode bwe kandi nzabubona numva ashaka kuzava muri iyi nzu njya mu nzu yanjye kandi rwose ndi kubisaba Imana mpaza agasuzuguro k'abantu badusuzugura kuva 98 nkodesha rwose ntibikwiriye numva rero nafashe ingamba nafashe umwanzuro ngiye kureba uburyo mu mushahara muto nkorera byanga bikunda n'izindi nzira Imana izaca kandi bizakunda kandi birashoboka ko nicano yacu abantu bazajya bayikurikira ari benshi kuko iyo abantu bayikurikira ikiganiro kitangiye kurebwa nko mu minsi ibiri kikagera mu 2015 burya byatangiye kuza ariko ngenda cyari hasi
iyo bikabije ibihumbi views ibihumbi bitatu views ibihumbi bitatu rero babiri nk'amadorari 9 cyangwa 10 urumva rero ayo ntacyo yadufasha ariko Imana ifite inzira nyinshi ntabwo mbitekereza muri ibi bya views ubwo rero Imana izadufasha tugira ibiganiro mu kuva hano tujya hacu biba byiza cyane ko buriya kubaka studio biravuna urumva nyiri inzu kukwemerera gutobagura inzu ye rimwe na rimwe kuyihindura kumanikamo ibintu inzu urumva ni ikintu cyo gikomeye kandi kagusaba ko nuyiva mugomba kwisubiza uko yari imeze rero bibaye byiza niyubakiye urumva ndavuga nti iyi ni studio nta kindi kigomba kuyikoreramo naho kuvugira ijambo ry'Imana ndetse naho gusengera bikaba bizwi gutyo rero kandi Imana izabimfashamo ndabashimiye rero mwe mwese muri iryo no hino ku bantu bagize uruhare mu kunshyigikira hari abantu bari muri Amerika batatu bamfashije hari amafaranga banyoherereje mu byukuri ndatekereza ko wowe nubwo wayatanga ukumva ko utanze make ariko mu byukuri hari icyo yakoze kandi kitari gitoya ndabashimiye rero Imana ibampera umugisha nano mu Rwanda hari abandi bagerageje kumfasha nabo Imana ibahe umugisha nayongeranije nayo nari mfite tubasha gukodesha iyi nzu mu buryo kugira ngo tubashe kuyikorera mu ndabashimye rero Imana ibahe umugisha reka rero mbabwire ko ari cyo cyagitumye mbura kuri YouTube mutambonaga ni ukubera nyine nta studio nanze gukomeza kwicara ntababwiye kugira ngo umenye ko twamaze kugera aho ngaho nyine tuzakorera kandi biza ndumva Imana izabishyigikira kandi Imana ikabiha umugisha murakomeza mutwihanganira ku gihe gito turagarukana n'ijambo ry'Imana ry'umwimerere turi gusenga Imana tuyinginga umunsi ku wundi hari byinshi iri kugenda itugaragariza kandi iri kugenda ibana natwe ubwo rero reka mbwire n'abandi bantu bajye bampamagara bari irya no hino mu byukuri muri kumpamagara muri benshi ukumva umuntu yahaye umuntu nimero zanjye akampamagara ngo bambwiye kuri umuhanuzi ndashaka dusengane se dusengera ikinga Imana irabiguhishurira reka mbabwire ko njyewe ndi umubwiriza butumwa bwiza bwa Yesu ntago ndi umuhanuzi kamba subiriremo ndo umubwiriza butumwa bwiza bwa Yesu buhindurira abantu kwihana no kwegera Imana ntago ndi umuhanuzi abantu bari kubyitiranya bakanyibeshyaho urumva impano Imana yashyize muri giye gukiza abarwayi ni impano Imana ikoresha mu buryo butangaje cyane reka mbabwire ko umuntu akurikirana ibiganiro mfite kuri channel ya Isaro TV akagikurikirana yagisoza yizeye kuko inyigisho nigisha nizo kwihana no kubabarirwa reka manze nsome amwe mu magambo kugira ngo abatanzi mumenye umurongo ndiho mwe kwitiranya ibintu n'ibindi nge ndi mu murongo wivuga butumwa ryiza ndi umukozi w'Imana wahamagariye kuvuga ubutumwa bwiza ntanyuze ku ruhande ntagoreka dore umurongo ngenderaho kandi watanzwe na Yesu watanzwe n'intumwa usanga iyo mirongo abantu benshi batayigenderaho kubera inyungu n'indo nkibashaka muri ubuzima Matayo ibice 4 ku murongo wa 17 Yesu ahera ubwo atangira kwigisha avuga ati mwihane kuko ubwami bwo mu ijuru buri hafi ngiye intego yanjye yivuga butumwa muri Mariko 1:15 igihe kirasohoye ubwami bw'Imana buri bugufi nuko mwihane mwemere ubutumwa bwiza nguwo murongo ibyakozwe n'umwa ibice bibiri murongo wa 38 haravuga ngo Petero arabasubiza ati ni mwihane umuntu wese muri mwe abatizwe mu izina rya Yesu Kristo ngo mubone kubabarirwa ibyaha byanyu kandi namwe muzahabwa iyi mpano y'umwuka wera ibyakozwe n'umwa gatatu ibice 19 nuko mwihane muhindukire ibyaha byanyu bihanagurwe ngo iminsi yo guhemburwa ibone ukwiza ituruka ku mwami Imana ngo umurongo nahawe wo kubwiriza abantu ubutumwa bwiza kugira ngo bave mu bidafite umumaro wamara gukizwa koko Imana tukagusengera Imana yaba ari igihe cyawe cyo gukira Imana ikagukiza indwara rero abantu bari kumpamagara ugasanga mwe barashaka kongera ibitangaza yampamagara kumva ko mu by'ukuri ndi igitangaza ni Yesu igitangaza ni Imana cyakoze ikagira gutya bitewe n'uburyo mbanye nayo ikamanura impano zayo ikazishyira muri gyewe zigakora ibitangaza mu gihe cyabyo ni Yesu bikoze ntago ari gyewe numpamagara rero umva ko umpamagaye nsenga Imana irize mubanze mwizera Imana kandi mukizwe mu bantu bampamagara ku munsi nshobora kwakira abantu bake bashoboka nko mu mibyizi bashobora kuba 15 bose dusengere mfite ibibazo ibi n'ibi bimeze gutya na gutya mu bampamagara bambwira ko bashaka kwihana ni bake cyane muri abo 15 usanga ari nka batatu bampamagaye ndashaka gukizwa kureka ibyaha byarananiye inyigisho zo kwihana ntago abantu bazikeneye abantu bampamagara benshi usanga bameze nk'abandi basanze Yesu
Yesu arabaza ngo mwazanywe n'iki? Bazanywe n'imikati, bazanywe n'amafi Yesu yabahaga. Umunsi bitabonetse ntibaze. Rero nge ndashaka ngo abantu turi bujyane neza muri uyu murimo wivuga butumwa bikanezeza kandi bikanezeza Imana kurusha. Ni abantu bashaka kwihana. Ngwino ufite umugambi wo kwihana ariko bitari ku rurimi kuko Imana ireba mu mutima. Imana imenye byiherereye. Ushobora kuzana n'abajya bamamagara bakambeshya amazina nk'uko Imana akambwira ko bambeshye. Cyo giye nta gushobora gukira rwose. Kubeshya amazina kwawe birakumarira iki cyangwa birakungura iki? Hari nabaza bagamije kuneka. He? Bagamije kuneka umwuka w'Imana akabagaragaza. Buretse mu minsi mike ndabere ku muntu w'umupfumu w'umurozi. Washatse kunyoberaho ndangije ndamufata, he? Ndamufata umwuka w'Imana aramishurira ndamurundura. Nabwira nti none uzageza gukorera Satani. Nako nabanje kumutwikisha umuriro w'umwuka wera ndamutwika arashyavuza induru. Yanyiyoberanyijeho muzageza rya rikorera Satani ngo rwose ngo nzamukorera kugeza mpfuye. Gukorera Satani byunguka mu byungukira mu cyati yangereje kuri byinshi. Abantu mutanga ibitambo mwica bizagenda bite? Hatabo bantu ati mbese ni umuntu ukorana n'imyuka mibi. Baraza mpura n'abantu benshi mu bampamagara hazamo n'abakorera Satani n'abaruzi n'abapfumu ariko Imana ikamfasha gusobanukirwa n'iyo myuka n'izo mbaraga ziri mu bantu. Aho bose ni ababagamije kugira ngo baducogoze muri uyu murimo ariko twarahamagawe ntabwo tuzacogora uyu murimo w'Imana tuwufiteho amakuru arenze menshi. Dufite nabwiye ngo dufite ibihamya birenga icumi ko ndi umuntu uhamagaye kandi ndi umukozi w'Imana. Abantu rero babyibeshyaho hari n'abampamagara bantera ubwoba. Niyo mpamvu n'inzu nabagamo Bishop yayinkuyemo kubera kubabazwa n'umuhamagaro w'Imana turimo n'umwuka w'Imana turimo umwuka undimo n'umurimo ntago byahuraga. Ankura mu nzu asezerera mu nzu nta cyana mukoreye nta dene mufitiye mu kugira ngo ambabaze ne kuzongera gutambutsa ubutumwa kuri televiziyo BTN kubera ko studio yarabayitakaje ntazongera kuvuga ubutumwa. Ankuramo Imana iranamumpishurira uburyo yashatse kungirira nabi afata umuntu wo mu rugo tubana amuha amafaranga kugira ngo angirire nabi insari. Ubwo ni ubuhamya nabwo buzagaruka uwo muntu azabwivugira reka ne kubitindaho. Ariko icyo bakora cyose ntago tuzahagarika umuhamagaro w'Imana turimo. Twarahamagawe Imana yadukuye kure, Imana yadukuye mu bidafite umumaro, Imana yadukuye mu mpfu nyinshi zitandukanye. Twabonye Imana tutakuye ku minwa y'ababwiriza, twabonye Imana tutigiye mu nsengero gusa ahubwo twarayibonye ubwacu bwite. Yatugiriye neza rero ushobora kuvuga ngo wayibonesheje n'amaso yawe. Ntawe ubona Imana n'amaso yayo ariko imirimo n'ibitangaza dukorera Imana itugirira neza. Nakuye navuye mu rupfu napfuye ndazuka mbona Imana hatari abantu nabonye Imana. Imana yacu rero tuyifitiye amakuru menshi. Ubu none uri kudukiriza abantu barwaye indwara zigiye zitandukanye kuri channel ya Cheshire TV. Mwabonye umudamu wari umaze imyaka hafi 40 arwaye indwara ikomeye cyane. Imana iramukiza kandi ari mu gihugu cya Amerika yarivuje byaranze. Ni benshi Imana yagiye igirira neza ikabakiza. Iyo Mana rero tuzayihamya tuzayivuga. Duhora tuvuga ngo ku mwuka wacu wa nyuma Imana izadufashe tube tugihamya Imana. Haleluya. Rero abantu bampamagara rwose menye uhamagaye uwo ari we. Ngiye ntago ndi umuhanuzi ngo ushaka kugira ngo akubwire ngo nuko ngo mu rugo bigenda gutya bimeze gutya. No, Imana yarantumye ngo mbabwire ngo mwihane mubabarirwe ibyaha. Iyo imaze kubantumaho rero wamara kwemeza umutima wawe ukumva ugomba kwihana ibyaha, iyo umpamagaye biba byiza ndagusengera kandi urakira pe. Si wowe, si umwe, si babiri barakira. Ibyo ndabizi neza. Waba udakize none ukihangana igihe kizagera Imana igukize. Ikindi cya kabiri mukamenya ko indwara z'abadayimoni murwaye. Abantu barwaye indwara nyinshi zikomoka ku myuka mibi. Njyewe hari abo nsengera bagakira hashira icyumweru ngo bagarutse. Impamvu bagaruka ni abadayimoni nyine. Ibintu bikuniga nudakizwa bizagaruka bikunige. Ngiye nshobora gusengera umuriro w'Imana ugatwika abazimu bakagenda bakakuvamo, ariko byarangira wagenda mu ntege nke wajya mu byaha abadayimoni bakagaruka. Indwara dusenga zigakira zikize, zirahari rwose zigakira zikize. Ariko indwara zoherezwa, hari abantu barwaye indwara zo koherezwa n'abantu bohereza imyuka mibi, ibibaniga, isereri, ibibateza umutwe, ibintu bibateza guhinda umushyitsi, umuntu akumva ahora atitira umubiri we wose. Mbega hari indwara z'abadayimoni. Izo ndwara rero turasenga, izo turasenga zikagenda. Ariko iyo utabaye maso b'abadayimoni bagarura za ndwara zikakugarukamo. Tugasenga rero abandi bantu barwaye indwara, impyiko, diyabete, imyijima, iki hari abakira n'abarwaye kanseri bake barakira. Abo rero bakira zigiye burundu zibutagaruka. Ariko indwara zituruka ku barozi zisaba ngo ufatirane ya masengesho twagusengeye, nawe uhagarare mu mbaraga z'Imana. Uzihagararamo gute? Ukizwa, ukiranuka, wirinda ibyaha, wirinda umujinya. Ibyo bintu iyo bigiye kure yawe rero, baba dayimoni bagenda ubutagaruka.
niyo mpamvu rwose bisaba kugira ngo niba urwaye abadayimoni urwaye indwara zikomoka ku badayimoni birasaba guhangana n'ibitero by'umwijima birasaba gusenga Imana wowe nta mbaraga ufite zarwana niyo myuka mibi ariko gusenga no kuba imbere y'Imana Imana yohereza umuriro ukagota umubiri wawe cyangwa ukagota icyumba cyawe cyangwa ukagota abantu bawe abadayimoni bongere guhirahira ukubera wa muriro utwika ariko yigenda ukora ibyaha n'ukuri baragaruka pe rero munyemerere tubane mwubwo buryo bwo kwizera dukizwa duhinduka twambara imbaraga z'Imana tuva mu byaha twumva ko dukwiriye gusanga Imana kandi ikindi cyakabiri erega niyo twagusengera ugakirije uzarwara ibindi umwana w'umuntu ikiremwa ikiremwa muntu dufite ibibazo biruta iby'inyamaswa bifite ubu hari indwara nyinshi zigiye zitandukanye hari n'intambara zigiye kujya zimwumva hirya no hino mu bihugu bigiye bitandukanye cyane cyane bino bya Afrika mugiye kujya mutungurwa mwumva intambara abantu benshi bagiye guhura n'impfu zigiye zitandukanye nta kurama kudapfa ibi bintu byo kumva ngo nsengera ngo ndarwaye n'ubundi turagusengera ukiri uzapfe Imana yazuye Lazaro ariko yarongiye arapfa bivuga ngo rero uyu mubiri twambaye ni umubiri ugira iherezo ryawo abantu barasaza bagapfa abandi bakapfa bakenyutse uko ni ku isi yubatse ariko ndakubwira ngo hari ubundi bwami hari ubundi buzima tuzaba mu bw'iteka ryose kudapfa umva kudapfa kwasimbuye gupfa ibyo birahari kubizera reka mbabwire ngo uyu mubiri turata n'ubundi tubamo igihe gito y'abavandimwe isi ye kudushuka ngo iduherane ahubwo mumenye ko hari ubundi buzima bundi tuzabamo iyo utaragira amahirwe yo kumenya ko hari ubundi buzima hari ahandi hantu abantu bazatura imyaka y'ubuzima bwabo bwose birakugora ariko iyo wamaze gusobanukirwa ko hari ubuzima bw'iteka wamaze gusobanukirwa ko hari ubugingo tuzaba hatari indwara aho tudapfusha hatari intambara hatari imipanga hatari inzara hatari imirwano hatari aho satana atazongera kuhagera twamuribatiye munsi y'ibirenge byacu niko biritubwira yazimangatanye burundu ni ikiremwa tutazi igihe cyabereyeho kuko cyatanze isi kubaho ariko dufite amakuru ko iki kiremwa kigize akarahakajyahe cyamanutse kigamirije kuzimya no kurimbura abantu iki kiremwa hari umunsi kizacirwa hiteka ubutazongera kubaho amarirurira agahindugira ibibazo ufite ibyo byose bizarangira bizarangizwa n'iki bizarangizwa no kuzihana tukazajya kubana n'Imana kandi kindi tukiri mu isi kwihana biturinda biduha amahoro atuma tubana n'ibyo bigeragezo ngiye ntago nabwira ko ibigeragezo mutazabibura nanjye ubwanjye hari ibyo mfite ariko bitangirana mu byaha kandi bitambuza amahoro bitambuza gusinzira amahoro y'Imana itanga ni amahoro agufasha kwihanganira ibikugerageza byose ibyo abantu babona bigiye kukwica ukabona ntago bikwica ibyo mbese bya bintu byose bikomeye mu ndwara tubana n'amahoro no mu rupfu tugiye gupfa Yesu aradutinyura amahoro akaza akabana natwe mu gihe abandi bapfa babona bajya hano mu mwijima ibintu by'ibisimba byenda kubica bo baba basakuza bavuza induru ariko umukiranutsi Imana yohereza ingabo zo mu ijuru abamarayika bakaza bakaguhumuriza ukabona urumuri ukabona iyo werekera ukagenda umeze neza ntasambagurika ntavuza induru erega amahoro ya Yesu abantu barayabuze ni amahoro adapfa kubonwa na buri wese ariko ndakugira inama ngo ubashe kugira ayo mahoro ukabona ayo mahoro waba ugize umugisha ukomeye cyane kuko ni amahoro agufasha guhura n'iki guca muri izo ntambara zose unyuramo Imana ibagire neza Imana ibahe umugisha nashaka kubabwira ko tuzagaruka mu minsi iraza nitumara kubona studio tugakora ibiganiro kandi mu gihe zitaraziboneka ndajya nihengeka mu buryo bumwe cyangwa ubundi turebe ukuntu dukora ibiganiro kuko hari byinshi Imana iri kuzuza muri twebwe ariko ndashaka kubabwira ngo nimube maso mudatungurwa kuko abantu batuye isi bagiye gutungurwa n'ibiteye ubwoba bagiye gutungurwa n'indwara z'ibyorezo bagiye gutungurwa n'intambara bagiye gutungurwa n'ibintu byinshi ushobora kuvanga ibintu narabyumvishe murabeshya ariko abantu bagiye gutungurwa mwirangarira mwisi mwishukwa n'ibidafite umumaro mwambara imbaraga z'Imana mwige gusenga Imana reka mbwire umugabo n'umugore n'abana nimwitoze gusengera iwanyu mu rugo mushyira itsinda mu ngo musabane imbabazi abagore n'umugore n'umugabo batumvikana nimwumvikane musaba Imana yururukire kubana namwe ibahishurira imyuka ibarwanya kuko hari imyuka isenya ingo hari abadayimoni binjirira mu ngo ibyo nzabibamenyesha mu minsi irimbi mike cyane mbabwira amabanga ya Satani mbamenera amabanga Satani akoresha n'uburyo akoresha bwo gusenya ingo anyuze muri umwe cyangwa uwundi ibi wowe ntubihishurirwe ngo ubimenye ko ari abadayimoni baguteye warangiza nawe ugafasha Satani gusenya urwo wubatse Imana itugire neza rero gusenga no gukiranuka birubafashe abafite indwara zigiye zitandukanye nimwizera Imana wowe ukizwe hano hari ibiganiro biri bugufashe ku muntu utarabirebye ku Isaro TV hari ibiganiro byinshi bigufasha hariho n'ubuhamya bw'abantu bagiye bakira indwara zikomakomeye
bivuriza mu bihugu bya Amerika byari byaranze Imana ikabakiza. Imana ni yikiza, mwizera Imana kandi mwitakariza icyizere, nyabona amafaranga ni meza, ubuzima ni bwiza, ariko byitwara umwanya ngo bitume tubura umwanya wo kwegera Imana no gusenga Imana no gushinganisha ubuzima bwacu. Erega kuyakorera nuko turi bazima, ese wabuze ubuzima uzayakorera? Mushakire ubuzima mu Mana, mushakire ubuzima muri Kristo, mutandukane n'ibidafite umumaro, mureke ubusambanyi, mureke ubusinzi, mureke ubugome, mureke intonganya, mureke amatiku, mureke ubugambanyi, mureke ibyaha byose bipima amatoni bitura mu muntu, mutandukane n'ibyo byaha. Imana yiteguye kubagirira neza, yiteguye kubarinda, yiteguye kubakiza indwara, yiteguye kubakuraho imivumo na karande, yiteguye kubakuraho inyatsi, kuko abantu baruga inyatsi, umuntu agakorera amafaranga menshi ntamenye iyo ajya. Izo nyatsi zose zirashira mu izina rya Yesu. Mutandukane n'abandi muhamagara ngo nsengera, ngo banze utange ituro, ngo tanga icyacumi, ngo tanga ishimwe, ngo tanga isaka, ngo tanga igitambo. No, Imana ikiza abantu bidashingiye ku biguzi mwaba mutanze. Ibyo biguzi babakabara babeshya, mwebwe nimukiranukira Imana gusa. Imana izabagira neza, Imana ibakize. Kandi mu by'ukuri muri iyi minsi ntari gukora kumpamagara ndakugira inama ndagufasha, ariko mbere na mbere ushaka gukizwa muvandi wimpamagara umbwira ngo ndashaka ngo nsengere, ndarwaye, nta mugabo mfite, nta mugore mfite. Abantu benshi ibyo bibazo barabifite. Ikindi nanone arambwira ati mfite inyatsi. Mumenye ko inyatsi abantu bafite bamwe na bamwe bazihuriyeho. Iyi COVID yatumye imibereho itagenda neza ku bacuruzi, nange nacuruzaga ibirenze business imwe, byaragaze kubera iyi COVID. Rero umuntu avuga ngo mfite inyatsi, bandoza inyatsi, nibyo baruga inyatsi, ariko ni inyatsi zizanwa n'ibihe, kandi ugasanga ziri ku bantu bose. Icy'ingenzi ni ugukizwa tukegera Imana, igahishura ibihishwe, igakuraho ibihishwe, ikadutsindira n'izo mbaraga z'abarozi, kandi n'izo nyatsi niba ziriho Imana ikazikuraho. Imana rero ibagire neza kandi baho umugisha. Reka dusengera abarwayi, umuntu wumva urwaye indwara zigiye zitandukanye hirya no hino, urankurikiranye, warivuje byaranze, Imana yacu irakizafata. Bibiliya dusengere abarwayi, tubasengere mu izina rya Yesu Kristo, kuko Imana yarambwiye ngo umuntu uzakoresha Bibiliya mu gusenga Imana yizeye yakijijwe neza, uko kwizera kuzamubatura kumukiza indwara. Abari kuri channel yacu ya Saro TV bagiye bakirira mu biganiro nk'ibi, ntabwo turabonana amaso ku maso, barampamagara kuri telefone nkabasengera. Abandi bakurikirana ikiganiro kuva tugitangiye kugeza bagisoje, Imana ikabakiza indwara. Nuko Imana iri gukora. Reka rero munyemerere mfate Bibiliya, ubundi mbasengere. Irambura hakurya, wishyira hakubabaza. Niba ntayo ufite, koresha ikiganza cy'iburyo ukirambika hakurya, wizere Yesu, wizere Imana. Imana iri hano, Imana irahuri, Imana ni yawe, Imana ni yanjye, Imana ni ya buri muntu wese. Ubundi Imana ibagirire neza kandi ba umugisha. Ababuze amahoro, wumva nta mahoro ufite, nawe ufate Bibiliya dusengana Imana. Ushaka kwihana, kureka ibyaha byarakunaniye, uzampamagare nzakugira inama. Iyo ni nimero yanjye ya telefone iri kuri screen. Imana ibahe umugisha. Reka mfate Bibiliya ubundi dusengana Imana. Irambu rero urwaye, ufite akubabaza, hakubangamiye, izere Imana niyikiza, ubundi dusenge. Kandi nawe byananiye gukizwa, fata ibi bishyire kuri uwo mutima wawe, kugira ngo Imana igufashe, yoroshye umutima wawe, yoroshye intekerezo zawe, kugira ngo ubashe gutekereza. Mwite ku iherezo ryanyu, turi mu minsi ya nyuma, turi mu bihe bigoye, turi mu bihe Satani ashaka kwica abantu akabarimbura, ariko Imana iteza amaboko kugira ngo abantu bakizwe kandi bambare imbaraga z'Imana. Mu izina rya Yesu Kristo, Data wa twese uri mu ijuru, ndagushimye kandi ndaguhimbaje neza, ndagushimye urukundo rwawe n'imbabazi zawe zihora iteka ryose. Bene Data warabarinze, nange urandira iminsi itambutse yose yo kubaho kwacu wagize neza, nubishimirwe. Nyemerera uyu mwanya ukize imitima y'abantu bafite agahinda, bafite amaganya, ukize imitima y'abantu bashaka kwihana, abantu bashaka kwegera, bashoboza ubahe imbaraga kandi no utanga imbaraga, ubahe gutsinda ibyaha by'uburyo bwose mu izina rya Yesu, kandi ubahe ubwenge bwo kumenya uburyo birinda gukwepana n'imyuka mibi, gukwepana na Satani bakuririra mu byaha, bamenye uburyo umuntu acika icyaha be kugisanga mu izina rya Yesu. Unyemerere ijambo ryawe ribahindure, kandi umwuka wawe wera abatungure, abatungura, abahindura, bavane mu byaha, bambare imbaraga z'Imana. Urakoze Yesu. Nyemerera dusengere rero, dusengere abarwayi. Wambwiye ko umpaye impano yo gusengera abarwayi kandi bagakira, kandi nagiye mbibona simbishidikanyaho. Uyu mwanya dusengeye abarwayi indwara z'uburyo bwose. Hari abarwayi indwara zikomoka ku badayimoni, baroti, baniga, bafite ibintu bibagendagenda mu mubiri, arabamamagara ngo bumve ibisimba bibagendagendamo. Abarwayi umutwe udakira, uhora ushyushye, uhora wumva barimo ibintu, barwaye indwara nyinshi, barwaye isereri, abarwaye
ibintu by'ubwoba, indwara nyinshi zikomoka ku badayimoni, abaribwa mu nda, abarwaye amaguru, abarwaye umugongo, abarwaye impyiko, abarwaye diabete, indwara zose zikomoka ku badayimoni. Turatwika abazimu n'abadayimoni, nyemerera abarambitse biriya barya kandi baruhijwe n'umubiri. Iyi Bibiliya ihinduka ikiganza cya Mareka w'Imana ukiza indwara, Mareka w'Imana utabara abantu b'Imana. Nyemerera abantu bakire indwara zananiranye zananiye abaganga, kandi ureme kwizera kwinshi mu bantu, abantu bizera imbaraga zibakiza kandi zibabohora. Mu izina rya Yesu, remera abantu imirimo n'ibitangaza, remera abantu amashimwe, abantu bakire. Twirukanye imyuka mibi iteza kanseri, iteza paralizi, itera kanseri. Mu izina rya Yesu, indwara z'uburyo bwose, abarwaye impyiko, abarwaye umwijima, abarwaye diabete, abarwaye ibihaha, abarwaye umutima, abarwaye imivuduko y'amaraso, abarwaye umugongo, abarwaye paralizi, abarwaye imbavu, abarwaye amaguru, abarwaye ibirenge, abarwaye umutwe, abarwaye amaboko. Indwara z'uburyo bwose turatwika abazimu n'abadayimoni, duhamagaye imbaraga z'Imana zibakiza. Abantu nibakire, abantu nibakire, tuzumve bashima, tuzumve abavuga ko wabakirije Mana. Nyemerera abantu bose bari baruhijwe n'uwo mubiri bari barwaye, ubakize kandi ubaremere ubuhamya, ubaremere amashimwe, bazagushime kandi bazakunezererwa mu izina rya Yesu Kristo. Nyemerera dusengera abantu umwami babuze urubyaro kugira ngo bahe abana, abantu babazinze imyuka mibi, iyo myuka mibi yabazinze kutabona urubyaro. Nyemerera abazimu bashye kandi imyuka mibi itsindwe, abazimu basoke bagende. Unyemerera uha ababyeyi abana batwite, ubundi bazabyare bakikire bonse. Abakobwa bazinzwe nabo turabazingurije amaraso ya Yesu, ubazingure kandi ubagire neza, ubakire ingo nziza. Abasore bazinzwe, ababuze ubushobozi, ubaha ubushobozi kandi ubazingure nabo, kuko nabo barazingwa. Nyemerera ibyakozwe byose mu kuroga abantu no kubatongera imyuka mibi, iyo myuka mibi itsindwe kandi igende mu izina rya Yesu Kristo. Rengera abantu bawe abagiye kubyara, turabasengeye. Ababitwita zivamo, imyuka mibi kuramo inda, ubazimu turabatwitse. Uwashyize Bibiliya kuri iyo nda, unyemerere, umukize kandi umugirire neza. Tuzumva amashimwe y'ababyaye kandi babonye abana mu izina ry'Umwami wacu Yesu Kristo. Ndakomeza kudufasha no kuturengera, tanga imirimo. Dore hariho ubukene, hariho inzara muri iki gihugu cy'u Rwanda twicayemo, ibiciro byikubye kabiri, umukene yabuze uko abigenza, guhaha ku isoko biragoye, ibiciro biri hejuru. Nyemerera ugire ikintu ukora, winjire mu nzego zibishinzwe, ubaganirize kugira ngo ibicuruzwa bihanitse ku rwego rwo hejuru, umuturage kugira ngo abone uburyo yahaha, ubafashe kandi ukoreshe izi nzego zose mu izina rya Yesu Kristo. Ngaho ufashe abantu bawe kandi ubagire neza, udufashe kandi utwiteho, agakiza k'Imana katubemo, uduhe kwera imbuto zikwiriye abihannye, uduhe gukiranuka aho bikwiriye n'aho bidakwiriye, uduhe kubera amaso ubugingo mu izina ry'Umwami wacu Yesu Kristo. Amen. Imana ibaho umugisha. Rero mukomeze mukore subscribe kuri channel yacu ya Isaro TV kugira ngo tukomeze kujyana umunsi ku wundi. Abakoze subscribe ndabashimiye, abatarayikoze nange muyikore, biradufasha kandi biratunezeza. Kandi nshimira abantu bari muri Amerika, mukomeje kuba ba mbere nimwe mudukurikirana muri benshi. Uhereye hano mu Rwanda, nibo benshi, agakurikira Amerika, agakurikiraho abantu bari muri Canada, agakurikiraho Ububiligi, agakurikiraho Burundi, agakurikiraho Zambia n'abandi mudukurikirana hirya no hino. Imana ibahe umugisha. Iyi cano yacu nubwo idakura, ariko igihe kizagera ikure. Nibyo birumvikana, ijambo ry'ukuri ko ijambo ry'Imana ntabwo abantu barikunze ari benshi, ariko abarikunze mwebwe Imana ibahe umugisha kandi bake beza bagahinduka kandi bakambara imbaraga z'Imana. Abo ngabo nibo twumva bidukwiriye, abo ngabo nibo bakenewe kandi bazima. Aho kugira ngo twuzuze benshi badakizwa, badahinduka, ntacyo byaba bitumariye. Wowe rero ukurikirana iyi cano yacu, Imana iguhe umugisha kandi kugire neza mu izina ry'Umwami wacu Yesu Kristo. Amen.